Guverinoma y'u Rwanda yemeje ko abakoresha ibikomoka ku biti muri 2024 bazagabanuka kimwe cya kabiri bavuye kuri 43%. Ubuse bizagirwaho mu buhe buryo? Ese ubu ni ikibazo cy'ibicanwa gihagaze gute mu gihugu? Turi kumwe na Bwana Niyonsaba Oreste, ukaba uri umuyobozi ushinzwe ibijyanye n'ibicanwa mu kigo cy'igihugu cy'ingufu. Twishimiye kuba turi kumwe nawe. Murakoze cyane. Iyo umuntu yumvise yuko 43% mu Rwanda bakoresha inkwi ndetse n'ibindi bifitanye isano n'ibimera, yibaza yuko ari ikibazo gikomeye cyane. Urebye imiterere y'u Rwanda, aho abaturage 116% batuye kuri kilometero kare, urumva ibyo bintu ubihuza gute? Murakoze cyane. Nibyo koko turacyafite ikibazo cy'uko abantu benshi bagikoresha ibicanwa bikomoka ku biti ndetse n'ibindi bimera, ariko rero ikibazo cyamaze kugaragara, bityo rero n'igisubizo kigomba kuboneka dukoresheje urunyuranyurane rw'ibisubizo rugiye rutandukanye biri ku isoko ubu ngubu bishobora kugaragara hirya no hino, bigizwemo uruhare na leta ndetse n'abikorera. Wenda turabijyamo mu buryo burambuye, tugende tuvuga buri kimwe cyose uko kigiye gifata uruhare, uko kizafata uruhare mu kugeza muri ya mwaka aho uvuga 2024, ku buryo rwose dufite icyizere cy'uko tuzabigeraho nta kibazo. Murakoze cyane. Turi kumwe na Dr. Uwimana Claudette. Claudette Twahikaze, akoze muyobora muryango Musekore muri impuguke mu bijyanye n'iterambere ry'abaturage. Musekore ni iki? Musekore ni umuryango utegamiye kuri leta ugamije iterambere ry'abaturage mu buryo bwuzuye. Muri rusange muravuga iterambere mu buryo bwuzuye, ni ukuvuga ko nta na kimwe kiba kibuzemo n'ibicanwa birimo. Iki kibazo kijyanye n'ibicanwa mukibona mu buhe buryo? Kuko hari ibyo mukora byo guteza imbere abaturage, ariko natwe twabanyuramo tuganira bakatubwira bati niba ubonye ibyo guteka ubu ngubu ntabwo ushobora kubona icyo bitekesha. Ikibazo cy'ibicanwa ni ikibazo gikomeye uyu munsi, gikomereye isi, ariko cyane cyane gikomereye ibihugu biri mu nzara y'amajyambere. Ndetse umanutse ukagera mu bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Sahara, aho n'u Rwanda ruherereye, usanga ko ari ikibazo giterwa n'uko abaturage benshi bagera kuri 80%, kugira ngo babone amafunguro yabo bagomba gukoresha ibicanwa, ibyo bita mu zindi ndimi biomass. Ni ukuvuga ni ibicanwa biturutse ku biti, biturutse ku myanda y'amatungo nk'amase cyangwa ibisheshe, niko tubivuga mu Kinyarwanda, cyangwa se n'indi myanda yose cyangwa se ibisigazwa by'ibihingwa. Ikibazo rero uko giteye ni uko ibyo bicanwa bigenda biba bike, bikagira ingaruka ku bukungu, kuko birahenda cyane abaturage kugira ngo bazabibone bikabagora. Ariko rero bifite n'izindi ngaruka ku bidukikije, kuko uko tugenda tubikoresha tuba twangiza ibidukikije, dutuma amashyamba menshi, gifite ingaruka ku mibereho myiza y'abaturage cyane cyane abagore n'abana, gifite ingaruka ku buzima kubera iriya myotsi. Navuga rero ko ni ikibazo gikomeye, gikomereye cyane cyane ibihugu biri mu nzira y'amajyambere, ariko nanone by'umwihariko gikomereye n'u Rwanda. Mu buryo wenda navuga uri ku rwego mpuzamahanga ku kibazo gihagaze, turi kumwe kandi na Anatole Uwiragiye mukorera umuryango Action Aid. Muri rusange nzi ko mwibana no ku iterambere ry'abagore by'umwihariko. Tugarutse rero iwacu tukareba imiterere y'ikibazo hahandi umunyarwanda ari. Iki kibazo cy'ibicanwa ubona ko ari ikibazo gikomeye gikwiye guhabwa umwihariko, ukibona ute? Ni ikibazo gikomeye, ndetse Action Aid Rwanda ubona yuko yagishyize muri gahunda yacu y'imyaka itanu iri imbere, kuko uko tukibona twebwe dukorana n'abaturage hariya mu cyaro, cyane cyane mu cyaro, usanga ari ikibazo kigaragaza mu buryo nka butatu nubwo ari bwinshi. Aho usanga umuntu kugira ngo abone inkwi atekesha ashobora gukora urugendo agiye kuzishakisha, akaba yamara n'amasaha arenga abiri agishakisha inkwi. Icyo gihe rero gituma atabona umwanya wo kwitabira izindi gahunda, ndetse na za gahunda za leta zo kujya mu nama umugore w'ababyeyi, ndetse no mu zindi mu bindi bikorwa bituma yiteza imbere, uwo mwanya ukaburagiye. Ikindi ni uko twasanze hamaze kubaho cases za violence, guhohotera abagiye gutora inkwi. Hari nk'abana tumaze kumenya ubu ngubu, uwatewe inda wafashwe ku ngufu yagiye gutora inkwi mu ishyamba,
uburyo tuvugana yarabyaye ari mu rugo umwana kandi niwe wamuteye inda ntaranamenyekana ikindi n'ahandi twagiye usanga hari imanza z'abagore bakubiswe bagiye gutora imwe mu mashyamba atarayabuze ikindi rero ubona yuko nibidukije tubeha umwanya urabona yuko 90 hafi kwijana mu banyarwanda bakoresha inkwi rero asanga amashyamba ubutaka ni buto ntayo yarashize rero kuyatema cyane n'ubutaka bwacu bw'imisozi buri fragile biratera uku gutenguka k'imisozi bikaba ariyo byafectinga ubukungu bw'u Rwanda kuburyo iyi misozi yatengutse imihanda ntibikigendwa kubirana ya mashyamba yatemwe kuko nta bundi buryo kuko gaze iriho hanza ngirango nituza ni Kigali aza gusanga idatunze benshi imodoka ziza ziva bya Nyaruguru zikoreye amakara ni nyinshi cyane rero tubona yuko ari ikibazo mu byukuri abafatanyabikorwa leta cyakwiye kuganirwaho binyuze no muri za jafu z'uturere imihigo mbere yuko ikorwa isinywa hakarebwa n'uburyo iyo uko guhohotera abantu bagiye gutora inkwi na wa mwanya w'abagore batitabira izindi gahunda uburyo imihigo nayo yagira ikikora iki gikora murakoze cyane wenda ntabwo turi bubashe kukiva imuzi cyane iki kibazo ariko hari abajyagize gushaka ibisubizo cy'icyo kibazo kibicanwa bareba uko babigenza reka twumve mugenzi wacu mu karere ka Rubavu atwereka bimwe bagerageza kuvanamo ibindi bicanwa byibura byaba byisumbuye kuruta inkwi turebe uko basobanura wenda icyo bibafasha tuze kugaruka tuganira mu bundi buryo mu gihugu usanga ikiguzi cy'amakara cyariyongereye aho no mu mujyi wa Gisenyi mufuka ushobora kugura amafaranga y'u Rwanda ari hejuru y'ibihumbi 14 kuko uzamuka ku igiciro cy'amakara ndetse rimwe na rimwe abana bagakurizamo kurwara bitewe n'umwo tuterwa no gukoresha inkwi ni zimwe mu mbogamizi bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu bavuga ko bahoraga nazo mbere bataratangira gukoresha ibi bicanwa bikorwa mu muyugu w'imbarizo icyo nakundiye ayo makara nta myotsi agira kwa kundi umuntu yakoreshaga amakara imyotsi kazamuka ugasanga abana barwaye inkorora ibiki ibyo byo kuri palete ntabyo kuba wicaye urimo gutegereza uri gutekereza ngo mbese ndabona amafaranga he yo kugura amakara ngo cyangwa ngo ndabona ha amafaranga yo kugura ne gaze undi ukundi kwezi ibi kandi bishimangirwa n'abaturage bo mu murenge wa Rubavu uko bo baritse kujya gutasha mu mashyamba bahitamo kujya bashaka imbarizo zizwi nk'umuyugo n'amashami y'inurusu bakabiguranisha n'uruganda rutunganya ibyo bicanwa mu gihe n'amafaranga bafite yo kugura izo palete aho ikiro kimwe kigura amafaranga 200 igurana rero riratunyuze nta kibazo byaratworohereje Kalenzi Sandrine umukozi w'uruganda inyenyeri rutunganya ibyo bicanwa avuga ko bahisemo kubikora bifashishije umuyugu w'imbarizo n'amashami y'inurusu ava ku biti kugira ngo barengere ibidukikije no kwirinda guhumanya ikirere hatabaye itemwa ry'amashyamba ndetse uburyo bushobora kugabanya imyuka ihumanya ikirere ituruka mu ngo iyo duteka niyo mpamvu yafashe ingamba yo gukora ibicanwa byitwa palette ntabwo turabona capacity y'ibicanwa bihagije kuryo twakwagura ku banyarwanda bose ndetse naho kwinstara wenda inganda aribyo tukiri gutegura turebe mu Rwanda ahantu byatworohera gushyira uruganda rwajya rukora capacity ihagije kuburyo tuzabigeza ku banyarwanda bose uretse kuba aya makara akorwa mu myugu y'imbarizo n'amashami y'inurusu ava ku biti baba basaruye muri rusange byanahaye abaturage basagishana na 50 akazi niyigaba Prince Robert mu karere ka Rubavu hari ya Rubavu ne agace kari mu mpaka naho hari ikibazo cy'ibicanwa ariko buriya buryo bagerageje gukoresha sinzi niba bwasubiza ikibazo gihari reka ngo rero anatore ubu buryo abantu bagenda bakoresha kumva ngo twebwe ngo dukora rondereza ngo cana rumwe hari uburyo bwinshi bwagiye bujyaho abantu bakora za briquette birabyo nabyubonye ibyo bakora ese urabona ubu buryo ushobora gutanga ibisubizo angira ngo igisubizo cyava muri ibyo bya briquette cyangwa se palette twumvise mu nyenyeri Rubavu ninkigisubizo yenda cyane kigihe gitoya kugira ngo dutabare abo bantu bashobora kuba bari guhura n'ingaruka zihohoterwa bari gutora inkwi cyangwa bagahura na zanda zitateguwe nk'uko leta yabihagurukiwe rero icyo twakwita icyahita gikorwa ntabwo ari palete gusa cyangwa ibituruka mu myanda hari ibindi byaje ubu ngubu byita ngo save aid ni ibikoresho bishobora kugabanya ikoreshwa ry'impiho 80% ubushize action aid
yabihaye abaturage ubu ngubu barishima kuko icyo gikoresho gishobora kumara nk'imyaka 10 gikoreshwa kandi ni igikoresho ubona ko umuryango wunze ubumwe w'ibihugu wavuze ko kigomba gutangwa rero mu byukuri ibyo bisubizo biri ubu ngubu mu gihe leta itarabona ubushobozi bwo gutanga nkunganire kuri gazi nko mu bindi bihugu nka fashe nk'urugero nka Brazil kugira ngo batabara abaturage kugira ngo muze gusoma imibaruka imeze nko muri Brazil usanga abantu bagikore bari gukoresha impi rwose batageze no kuri 30% bagiye hasi kubera ko Brazil yafashije abaturage kugura gaze igatanga nkunganire kuri 18%. Rero numva yuko ubu ngubu leta ikishaka ubushobozi bwo kugira ngo umuturage azagere kuri gaze ikindi cyakorwa nuko iriya biyogaze ubona ko bamaze gucika intege abaturage ngira ngo mwese mujya mu giturage murabibona nanone leta yareba ese kuki uturere mu mihigo hatakijyaho amafaranga ya biyogaze nuko ubona ko abazikoresha basa nkaho banaziretse so birasaba rero yuko hongera hagatekerezwaho neza iyo biyogaze ni gute yakora kuko nayo yaba igisubizo kirambye kuko harimo gahunda ya girinka inka zirakomeza gutangwa rero umuturage ashobora gukoresha biyogaze ikibazo kigakemukana ntasubire kujya mu mashyamba ataraye amashyamba ntayo ubutaka ntabwo kagabo nta butaka bwo gutera amashyamba ntabwo icyo gisubizo abantu bari kwiyongera ahubwo hakwiriye gutekerezwa izo tekinoloji zatuma umuturage atajya gutahinywa ahubwo agateka ari mu rugo akoresha umuriro mu rugo izo gahunda rero nizo zikwiye kujyaho navuga ngo dushyire imbaraga ngo mu gukoresha ngo ibisigazwa ngo imyanda n'iki ibyo byaba nabyo kubikoraho kugira ngo ya myanda nayo tuyimanagenge neza uburyo bwinshi bwakoreshwa Dr. Claudette ikibazo isi ifite nanone ubwiyongere bw'abaturage bwo ntibuhagaze ndetse n'imibare yerekana yuko abakoresha ibicanwa bazakomeza kwiyongera cyane wanareba mu Rwanda twubwiyongere dufite n'ubuso dufite ese murabona ibi byagiye gukoreshwa rondereza nizo za biyogaze mwahoze muvuga murabona ko ari ibintu bishobora kuduha ibisubizo cyangwa ni ibintu bishobora kuduha ibisubizo ariko byose bizaterwa byaterwa nuko byateguwe byaterwa n'imbaraga zashyizwemo byaterwa n'umurongo byahawe kugira ngo bigere kuri buri muturage wese dushaka kwibaza ariko ari target nini cyangwa se ko ari umuhigo munini cyane kuba mu Rwanda twagabanya abakoresha bira bicanwa kugeza kuri 50% muri imyaka ngira ngo 6 isigaye ariko ntekereza yuko ikibazo ntabwo ari umuhigo ubwawo ukungana cyangwa se abaturage dushaka kumanura abakoresha bira bicanwa biturutse ku nkwi uko bangana ahubwo ikibazo ni imbaraga zashyizwemo ikibazo ni gahunda uko yizwe kubera yuko dufite ingero zaho byagiye bishoboka natanga nk'urugero mu gihugu cya Peru hari gahunda bakoze mu myaka 3 gusa ngira ngo kuva mu 2009 kugera 2012 bageza ingo 250,000 bashobora kuzigeza kuva ku gucana ziriya nkwi barazimanura bazigeza kuri tekinoloji nziza yo gucana mu buryo butangiza ibidukikije utangiza n'ubuzima bwawe ariko ibyo byose bigenda biterwa n'imbaraga zashyizwemo nkavuga ngo hariho gahunda zagezweho koko mu Rwanda hari igihe twashyize imbaraga muri biogas dushyira imbaraga muri rondereza cana rumwe n'ibindi ngira ngo igihe cyari kigeze kugira ngo habeho noneho a joint program cyangwa se program ishyize hamwe kandi ihuriho n'abantu bose umuntu umwe ye kujya hari ku ruhande we ngo ateze imbere rondereza undi ari hari arimo ateze imbere biogas undi ari hari arimo ateze imbere gas undi ari hari arimo ateze imbere ikindi n'ikindi ahubwo ntekereza yuko inzego zose ni kuvuga ari leta central government na local government ari imiryango itegamiye kuri leta nk'izizamutse Core and Action Aid n'izindi ari amadini ari abikorera ku giti cyabo investors twakabaye dufite umurongo umwe twese turimo dutahirizamo tukavuga tuti byibuze ku baturage bari mu cyiciro runaka tekinoloji yabanyura cyangwa se yabafasha ni iyi ngiyi
kubari mu mugi tekinoloji yabanyura cyangwa yabafasha ni yingi kubari mu cyaro tekinoloji yabanyura cyangwa yabafasha ni yingi hanyuma twese nka bari muri yo gahunda yo guteza imbere umuturage cyangwa se yo gukemura ibyo bibazo bitandukanye by'abaturage tukajya mu murongo umwe kandi noneho n'umuturage ubwe akabigeramo uruhare Oreste kubwira umuntu uyu munsi mu Rwanda tuzi mu mihigo biogaz yaravuzwe cyane izorondereza ziravugwa cyane ariko uyu munsi uracyavuga ngo 83% baracyacungira kunkwi n'ibindi bikomoka ku bimera kubivuga umuntu yavuga yuko habayeho rwose kunanirwa ku ruhande rw'abagomba gushyira mu bikorwa igahunda cyangwa kirango iyo tubirebye neza ikibazo kijyanye n'ibicanwa ni ikibazo kigari kandi kiri buri muntu wese kiri buri muntu wese kandi twese ntabwo dufite imyumvire imwe leta yo icyo yakoze imbaraga yishyiramo kuva muri 2009 biogaze igera ino nuko yagerageje kwigisha abantu no gukora biogaze kuko icyo gihe ntabwo yari hari kubaka ibigega bya biogaze tubona rero abishoboye kubyubaka bakora za kampani zigiye zitandukanye zishobora kubaka biogaze ari nako dushakisha tekinoloji ibereye kuvuga ihendutse ariko kandi inatanga umusaruro kuva icyo gihe rero kugeza 2014 twari tumaze kubona tekinoloji nziza ihendutse ishobora kugurwa na buri wese na leta nayo ishyizemo amafaranga yayo uburyo ndetse leta igice yashyiragamo twitaga subsidy no kuvuga nkunganire cyageze aho kigera kuri 3/4 by'igiciro bitewe nuko biogaz yari icyo gihe iyo yari ihendutse noneho ndavuga ikigega cya biogaz n'ubure turacyagerageza gushakisha tekinoloji yari yaje mbere yari ivunanye mu buhe buryo yari ivunanye kuko gushyiramo ibikenerwa no kuvuga komoka umwanda w'inkano kuvuga ibisheshe n'amaganga yafataga umwanya munini mwanya ni ngufu none abaturage bakavuga bateno biogaz iri kuduha akazi kenshi none iyo tugenda turi gushakisha kugeza ubwo tubona tekinoloji niyo wa ufite inkimwe ari kwigaburirwa neza ukaba wabona ya biogaz ukeneye twarebye biogaz gusa twarebye n'izorondereza iyo tuvuze rondereza tuba tuvuga iki tuba tuvuze twigereranya na ya mabuye atatu duterekaho isafuriya yacu tugashyiramo inkwi iyo tuvuze rondereza tuba tuyigereranya na ya mbabura tugura ku isoko akenshi bigura igihumbi ugiye ku isoko hanze aha tukabigereranya tukavuga ngo ni iki turubuze gukora noneho ku buryo hahandi hajyaga kugenda umufuka w'amakara hagenda nibura kimwe cya gatatu cyayo makara turongera tureba gaze nanone gaze kugira ngo igiciro cyayo kigabanuke ko ari ikintu dukura hanze y'igihugu tutakisi igihingwa duhinga hano si gaze ducukura hangaha ni gute yagera ku muturage ihendutse noneho bituma tureba uburyo twakuraho umusoro umusoro no kuvuga hakweho VAT no kuvuga umusoro ku nyungu wawundi wishyurwa n'umuturage kugira ngo noneho umuturage asigare yishyura igiciro hatagiye wa musoro yishyuraga navyo bigira igiciro bigabanyaho kugeza ubu ngubu rero turi gukora gahunda ndetse na program cyo twita strategy izagenda ituyobora uko ibintu bizagenda bigerwaho ndetse yiragenda ikagera ikarenga 2024 ikajya 2030 kugira ngo turebe ese wa mubare koko 42 tuzawugeraho dukoresheje ibigiye bitandukanye gaze nitujya mu miji hahandi gaze ko gishobora kugera kuri wa muntu ujya kugura makara uyu munsi ashobora no kugura gaze nubaga natora sa no ugira mu kuri yewe ndagira ngo nkuko Dr. Claudette avuze urugero muri Peru kwebwe mu Rwanda nka REG uwo murongo uvuga ni iyihe technology ese ni gaze turi bukurikire twese na civil society ni miryango itegamiye kuri leta turi bushyire mu imbaraga tubiganireho muri jafu ku rwego rw'akarere na meya harina no mu mushyikirano cyangwa no mu mwiherero ni iyihe technology REG yabonye noneho twese tuyinjiremo dushyire mu duhuza ubushobozi
ariko tekinoloji umuturage nawe ari bwa accessing ari bugere ni iyi tekinoloji nk'igihugu cyabonye ihaba no mu bindi bihugu kuko ntabwo twajya kongera guhimba ipine kandi ryarahimbwe cyangwa niba rikeneye guhimbwa ririho ritameze neza ariko ni iyihe tekinoloji mu byukuri muri make mbere yo kumubaza wenda ndaza no kumubaza n'ikindi Anatole wowe ubona bipfira hehe kuko nkurikije igitekerezo n'umutanga urabona hari ahantu hari nk'akavisi kadafunze neza wowe niye ubona ahantu hari akavisi kadafunze neza umuhigo cyangwa se umuhigo wa leta n'ubuvuga ngo tuzavana kuri 83 y'abantu bakoresha impi bigere kuri 43 nukuvuga iyo rondereza nayo ni ugukoresha inkwi nubwo ntago byakwiye kujya muri iyo mirongo 43 zagabanuka noneho nuvuga ngo ni ubundi buryo bwo guteka bwo gucana butagendeye ku nkwi rero niho nshaka kumenya abavuga ngo ari izirondereza turi gutanga ejo bundi zose zikoresha inkwi uretse ko zigabanya ariko umuhigo wo uri kiriya ni ukugabanya abantu bacana inkwi kuva kuri 83 kwiza kuri 43 nibyo ngira ngo wacyuvuze neza aho resta icyo navugaga nicyo niho nari natangiriye twebwe icyo tuvuga si ukuvuga ngo ni technology imwe gusa tuvuge ngo abantu bose bakoresha gaz si technology tuvuga ngo abantu bose bakoresha palette si technology tuvuga ngo abantu bose bakoresha rondereza y'amakara cyangwa yimwe kandi tugomba kumva nuko igiti tugitera kugira ngo gikure ariko nikimara gukura kigeze gusarurwa tunagisarure gikoreshwe aho niho tuvuga ngo na wa muntu twika makara kuko hari by'amakara akora bitakorwa n'ibindi wa wundi twika makara ayakure mu giti cyeze neza wa wundi ukora palette ngo twayibonye hariya akoresha ibisigazwa bidafite akandi kamaro yige gutekerwa ushoboye kugura gaze mu mugi cyangwa ahandi hose ashobora kuyigeraho afite nubwo bushobozi nawe ayikoreshe nuko uvuga gahunda uko imeze igihe nikigera cyo kuyishyira ku mugaragaro ko hari abayigiramo uruhare n'ubu ngubu kugira ngo ishobore kuba formulated ndavuga strategy tuzayisangiza rero abafatanyabikorwa kugira ngo buri wese arebe aho ashyira imbaraga bitewe naho none Oreste ko sinibuka niba nzi neza imibare ariko ugiye mu kigo cy'ubutaka ngira ngo bashobora kukubwira ko 80% by'abanyarwanda ntabwo bafite byibura kimwe cya kabiri cya hegitari ngira ngo ntanubwo ari na kimwe cya kane cya hegitari none mu mibare imeze ityo ibyo uvuga ntibyaba ari nko kurota ku manywa oya sibyo sibyo kuko tubanze twuve neza ko gukoresha igiti ntabwo bishobora kuvaho burundu igiti ariko cyeze none rero iyo tuvuga ngo kugera kuri 42 havanzemo n'abandi bakoresha igiti keze bakagikoresha muri rondereza itaribuze kugikonsoma vuba vuba n'undiho kigakora byinshi kigateka byinshi kitatekaga yaba yajya gukoresha yamabuye atatu tukongera tukavuga ngo nabya bisigazwa bikomoka ku matungo bica muri cya kigega cya biogaz bigatanga biogaz kandi nifumbire kavamo ari nziza cyane kurusha nuko yari vatagikuye mu kiraro ayijyana mu murima direct nabyo bikoreshwe nta na rimwe tuzabyikomeza no muri make nibimara gutyo se ntibizaba bibaye nka kajagari bizaba bimeze bite kuko boba icyo bazamura ruga bati ni hajeho uburyo buhuriweho buhuza abafatanyabikorwa bose kuri gahunda izwi itanga igisubizo kizwe neza bizi n'umusaruro kizatanga bigomba kuba urunyuranyurane murabona nka electricity nkuko amashanyarazi harava mu mazi harava mu mashyuza harava no mu bindi natwe niko dushaka gukora ziriya ngufu ziteka zive mu bintu bigiye bitandukanye ntabwo wafata ikintu kimwe gusa ni nkuko no ku isoko tuvuge nk'ibinyampeke ntabwo ari ikinyampeke kimwe tuvuga ngo abantu bose murye ibingibi ariko nanone mu by'ubukungu nubwo ntari umuhanga mu by'ubukungu cyane hari ibintu twita avantage comparatif ushobora kuvuga uti giye nkurikije imiterere y'igihugu cyanjye aha nzahashyira imbaraga bitewe nuko ariho mfite ibyo nzibanda twebwe aho dufite imbaraga ni hehe tuzibanda ku buryo tuvuga ngo tuzubakira wenda nabira ntitubireke ariko icyo dushyira imbaraga cyane ni iki nk'ubu mu biganiro twagiye tugirana n'abafatanyabikorwa batandukanye inzego za leta n'inzego zigenga twaje gusanga ko mu bigo binini bikoresha inkwi mu kuvuga amashuri gereza ibigo bya polisi na gisirikare dukoreshejemo gaze kuvuga ngo ukoresheje gaze ubukuyeho burundu ikintu kijyanye n'inkwi n'amakara nidukoresha gaze muri ibyo bigo kandi gahunda yatangiye kwigwaho neza mu minsi iri imbere bizashyirwa mu bikorwa ibigo duhereye ku bya leta bwite
leta ubwayo itanga urugero amashuri yose afite abanyeshuri barara mu ishuri atangira gukoresha gaze ya makamyo yajya gava mu byaro yikoreye inkwi ntabwo tuzongera kuyabona azijyanye mu kigo cy'ishuri ajyanye muri gereza iyo tugiye no muri gereza uyu munsi dusanga harimo ibintu bitatu bikoreshwa ubu ngubu inkwi ziracyarimo hakabamo briquette nazo zikomoka mu bisigazwa bigiye bitandukanye akazamo na biogaz byose birakoreshwa ugiye y'imibare bakwereka bikugaragaza ko rwose n'amafaranga bashyiraga mu kugura inkwi yagabanutse cyane ariko bakavuga bati no inkwi n'uyu munsi niyo ufite amafaranga ntuzibona turashaka ikintu kidakoresha ntidukenerewe kuvuti mukoreshe gaz nujya kujya rero mu baturage umuntu kugitike burya bakeneye gukoresha make akagira kucya shaka kuko nuvuga ibijyanye n'inkwi byo ntibikiri namahitamo kuko inkwi zo imibare iratwereka ko zitazaboneka ntabwo ari n'ikibazo cyo kuvuga ngo urengere bidukije gusa ubwo ntizihari anatoreka kubwiye yuko ntizihari so nicyo navugaga institution zo zatubwira zitwe rwose inkwi zo ntazihari twabwira tuti tujye kuri gaz gaz ifite ikizasaba uzongeraho kirenze kucyo wenda washyiraga ku nkwi ariko wamaze kubyumva gaz turayigarukaho Dr. Claudette umaze umwanya utekereza kandi wa muhanga yaravuze ngo guceceka si ubucucu ngo ahubwo ni uguca bugufu ugacengerwa n'ibyo wumva sinzi ibyagucengeye ariko nashaka kugaruka ku ngaruka zishobora kuza ku iterambere ry'abaturage nk'uko muri impuguke muri byo iki kibazo kidakemutse ngo cyitabweho ni izihe ngaruka tubona n'uyu munsi zigaragaza ku iterambere rirambye tuvuga iterambere rirambye guhazamo n'ibidukikije mu buryo bwumvikana yego nk'uko bivuze maze umwanya ncecetse ndagira ngo ngaruke gato mbere yuko nsubiza icyo umbwiye ngaruke gato ku byo mugenzi wacu muri Action Aid yavuze na nibyo muri wasake yavuze muri rege yavuze pardon ngira ngo bikwiriye kumvikana neza nk'uko yabivuze nta na rimwe tuzigera tubona gukoresha ibiti bigeze kuri nivo zero ntabwo bizashoboka ngo tuvuge ngo turasuprimye burundu cyangwa se dukuyeho burundu ikoreshwa ry'ibiti kuko nk'uko yabivuze ibiti nabyo bifite umumaro kandi hari igihe kigera bikera bikaba bigomba no gusarurwa ariko muri kwa gukoresha tekinoloji zitandukanye tunarebana ese nibyo biti dufite birangana iki ese undi giti iyo gitewe gisarurwa hashize igihe kingana iki ubu hegitari dufite z'ibiti uyu munsi izemerewe kuba zasarurwa n'izihe ese ubundi kugira ngo duteke dukoresheje inkwi dukeneye hegitari zingana iki bivuga ngo ya difference irimo hagati aho ngaho cyangwa se cya kinyuranyo kirimo hagati aho ngaho nicyo dukwiriye gushaka za izindi alternative cyangwa se ibindi bigiye gusimbura birimo izo za biogaz birimo izo za briquette birimo nibindi dushobora gukoresha kugira ngo hato tudakoresha ibiti cyangwa se amashyamba mu buryo burenze ubukwiriye gukoreshwa kandi noneho ndagira ngo ngaruke no kuri iriya tekinoloji yari amashyiga ya akoranye ubuhanga atari ari amashyiga atatu mu by'ukuri byaragaragaye ko ari amashyiga ashobora kugabanya ikoreshwa ry'inkwi kuva kuri 60% kuzageza no kuri 80%. Icyo ni ikintu cyiza kandi noneho si no kugabanya kantite y'inkwi gusa cyangwa se igipimo cy'inkwi gusa ahubwo harimo no kurengera ubuzima no gukuraho za ngaruka zindi nyinshi twagiye tubona imyotsi kubera yuko ziba zikoze ibyo birakoreshwa ko urebye igihe babivugiye ngira ngo ingabo z'igihugu nizo zabitangiye bakubigisha abantu n'iki ariko ni nka bya bindi tuvuga biratangira ni nk'umuriro w'ibishangara umuriro ukaka ejo ntubone nicyo kibazo ya ndagira ngo icyo uvuze nicyo ariho navuze ngo dukeneye umurongo usobanutse twese twinjiramo noneho ntitujye dutangira kamwe ngo ejo tukareke tugakora imyaka itatu tukareke tujye ku kindi ahubwo dukeneye wa murongo twese turi bugemo ariko muri make icyo nashatse kugarukaho ni ukuvuga ngo ntabwo turimo tuvuga ngo mu by'ukuri turashaka kugera ahantu urukwi rutazongera gucanwa ahubwo ruracanwa gute mu buhe buryo kandi ku kigero kingana gute izindi tekinoloji zo turazikoresha mu buhe buryo nigeze kuvuga ngo birakuriye ko hasobanuka ngo abantu bari mu cyiciro iki n'iki abantu bari muri kategori iyi ni tekinoloji yababera ni iyi ngiyi tekinoloji bashobora kugira ubushobozi bwo kugeraho
ni igihe ibyo ngibyo niwo murongo rero dukeneye hanyuma twese tukawujyamo warugarutse warumbaje ikibazo cy'ingaruka ingaruka ku iterambere mu byukuri ikibazo cy'ibicanwa gifite ingaruka nini cyane ku iterambere gifite ingaruka nini cyane ku iterambere kuko iyo ibidukikije byangiritse habaho ibiza ibyo ngibyo twarabibonye cyo ni ikintu umunyarwanda wese azi ingaruka z'ibiza turazizi ariko noneho habaho na no kwa kugabanuka k'umusaruro umusaruro w'ibiribwa nicyo nshaka kuvuga umusaruro w'ubuhinzi kuko izo ni ingaruka zikurikirana no kwangirika kw'ibidukikije kwatewe na kwa gukoresha amashyamba cyane tujya kuyacana ariko hari n'izindi ngaruka ingaruka ku bukungu kuko iyo urebye umwanya abagore cyane cyane bamara bajya gutashya bajya gushakisha inkwi uriya mwanya wagakoreshejwe iyindi mirimo ibyara inyungu yateza imbere urugo icyo gihe rero ubukungu nabwo bugera gute burahangirikira ariko no kugura inkwi nabyo bahoze bavuga yuko uyu munsi kugura inkwi bihenze hari naho usanga ko bihenze no kugura niyo gaze turimo tuvuga ibyo ngibyo rero nabyo ni ibintu bigira ingaruka ku bukungu bw'urugo twavuze ingaruka ku buzima kubera iriya myotsi navuga n'ingaruka no ku mibereho myiza cyane navuze ku bana imyigire yabo hari uturere tumwe na tumwe two mu Rwanda navuga cyane cyane nk'uturere two mu ntara y'Iburasirazuba turere twegeranye na parike y'Akagera aho usanga abana bata ishuri bakajya gutoragura udukwi hariya hanyuma nyuma ya saa sita muhura batwikoreye baje kutugurisha baje kugurisha izo ugasanga ni imwe mu mpamvu cyangwa se ishobora kuba ari nayo mpamvu ya mbere yo guta ishuri kw'abana hariya hantu umwana rero yataye ishuri sinajya mu ngaruka bigira kuko ni a long term ni z'igihe kirekire umwana utize agira ingaruka nini cyane mu buzima bwe ndetse no ku muryango we kimwe nanone no kuri babagore batagira umwanya wo kujya mu yindi mirimo batagira umwanya wo kujya mu biganiro batagira umwanya wo gukurikira inyigisho ziba babakwiriye guhabwa n'ibindi ibyo nabyo bigira ingaruka ku mibereho yabo ariko ni ingaruka ku mibereho y'umuryango muri rusange ingaruka rero ni nyinshi ariko ndanabandikiyeho nibyo anatori nkamwe mwegereye koko abo baturage n'umukuru w'igihugu ngira ngo yarutse kubivuga imiryango itari ya leta wa mugani yabwiraga abayobozi b'inzego z'ibanze usanga imenye ubuzima bw'abaturage no kurusha abantu bo mu nzego za leta n'ibibazo byabo ariko ngira ngo ni n'ubufatanye wa mugani bwabo urebye ubukana bw'ikibazo ubona ari iki cyakorwa turebye mu gihe cya vuba ariko tukareba no mu gihe kirambye mu by'ukuri icyo nasaba twese kuko biratureba twese wenda mbere y'uko hagera abanza ubwira mwe murakora iki bundi kuri iki kibazo kuko namwe muri imirimo nubwo muri imiryango itari wa leta ariko namwe muri abanyarwanda mukora abanyarwanda ya bo reka yenda mbanze mvuga icyo dukora kuko twebwe twakoze ubushakashatsi tubaza umuturage wo mu cyaro kuva mu gitondo ageze nimugoroba abari gukora iki rero haba harimo n'uwo mwanya wo gushaka inkwi n'ibindi byose birimo no kuvoma n'iki twasanze rero umwanya wo gutora inkwi ari munini cyane urenga amasaha abiri noneho hazaho ikibazo cy'uko hari abatubwiraga yuko banaburara nko mu gihe cy'imvura ko nta n'aho ashobora kujya ngo atoragurira twadukwe hari umuryango twagana batu twaburaye rwose twari turi igisagara kuko nta nkwi zari zihari rero nka action aid akenshi imiryango nterankunga itegamiye kuri leta ihita itabara cyane leta yabafatanya bikorwa ntago mu kidutere gutabara rero muri ubwo buryo bwo gutabara ejo bundi twatanze izo rondereza zigezweho nibura zishobora gukoresha kugabanya ibicanwaho 80% ariko ntago twageze kuri benshi ariko iyo gahunda turi rero icyo ni kimwe mu cyakorwa mu byakwihutirwa mu gihe tutarabona ikibazo mpfa namwe muha umuntu ifi ariko kumwigisha uko ayiroba ni byo n'ubundi hari imiryango myinshi itanga uburyo burambye mwebwe mukora mu byo uburyo burambye burahari uvuga ngo abantu dukorana babumbiye mu matsinda mu makoperative bakora icyo bita kuzigama kwizigama bamaze gufunguza kwizigamira bafunguye amakonte muri sako ku buryo aho bageze izo bamwe bamaze no kugura gaze baravuga toya kubera ko tumaze gutera imbere baguze izi gaze n'abantu bo mu mujyi batinya bo baraziguze noneho nizo rondereza uretse kuzitanga ni ukuba motive ni ukubereka ko hariho tekinoloji batangiye gushaka kuzigurira rero nagira ngo manze numvikane n'umuntu wavuye muri rege
niba tukwiye kongera tugasoma neza hahantu simbizi ariko niba twarasomye neza nkuko twakomeje kubivuga kugabanya abantu bakoresha inkwi kuva kuri 83 kugeza kuri 42 bivuze ngo 42 bazaba basigaye ni bazaba bakoresha inkwi baba bakoresha rondereza baba bakoresha iki ariko nkumva ko ako kazaba kagabanutse kakwiye kuba kadakoresha inkwi rero nkumva kugira twinjira mu murongo nuko Dr. Claudette yabivuze hakorwa ubushakashatsi ngo ndiho ndatanga umuti ndiho ndotekereza umuti wakorwa ubushakashatsi ku buryo niba habaho no gusura nibihugu dutekereza ko bafite iyo tekinoloji iteye imbere abantu bakajyayo ubushakashatsi bugakorwa tukabugaragaza ku rwego rw'igihugu tuvuga ngo recommendation ya mbere ni iyi ngi ni ugukoresha biogaz kubera iki biogaz reka ntanga urugero niba gahunda ya leta ari ugutuza abantu ku midugudu uvuga ngo kandi umuntu bazamuha inka uvuga ngo nasubira midugudu y'icyitegererezo hari ya rweru bakora biogaze ku buryo nk'imiryango itatu ishobora kuyikoresha iteka rero niba gahunda ya leta ari uko abantu batura ku midugudu icyo kintu tugikoreye n'ubushakashatsi yenda noneho mu turere tukiha gahunda yo kuvuga ngo kugeza muri uyu mwaka abantu bazaba batuye ku midugudu hanyuma aba bantu kuko ari abaturage buri wese bazaba bahawe inka noneho bubakirwe biogaze ifite ubushobozi ku buryo ibafasha guteka tukamenya ngo ni umurongo turimo bango mu mugi none kuko bo yenda batazatunga inka bwo tuti leta hari icyo yakoze kuri nkunganire iyi kategori nkuko Dr. Claudette yabivuze yende yo mu kiciro cya kabi cya gatatu bagire gaze hanyuma za modoka zizana amakara nitwongeye kuzibona zirenganya barongo zizambuka zizi kigali urakoze natore wenda ni minota yange ntangiye kubashishije reste umvise ibitekerezo n'abo batanga ariko nubundi reka tumenye nibaza ko nkamwe mu bishingwe by'umwihariko EDCR rege wenda mushobora kuba muzi imiterere y'ikibazo ubundi mwabonye ko abanyarwanda bakenera ibicanwa bingana iki wa mugani kugira ngo bikemuke ingamba mwashyizeho nizihe kuko bo baravuga yuko nta buryo buhuza abantu bwo kubikora mwebwe ingamba mufite kugira ngo iriya 83 igabanukeho kimwe cya kabiri mu myaka 6 isigaye nizihe muzabigeraho mute uko tubikora muri yo nzira yo gukora icyo ni se strategy kuvuga gahunda iboneye kugira ngo tugere kuri kirya gipimo dushaka kugeraho habanje n'ubundi kwanza kwiga ubundi ikibazo kimeze gitegete gite waje gusanga uyu munsi turi muri deficit no kuvuga dukenera ibicanwa byinshi kandi twibuke ko abateka sibo bakeneye ibiti bwonyine hari nabandi bakoresha ibiti noneho dukeneye inkwi ibiti birenze production uyu munsi tukareba ngo noneho production iyo turayizamura dute uvuga ngo objective ya mbere iri muri yo strategy n'ukureba uburyo twongera ubuso bw'ibiti biterwa tukongera na espèce n'ukuvuga ubwoko bw'ibiti ukura vuba kandi bwifitemo ingufu nyinshi hari ibihugu tuzi byagiye bibigeraho nk'ibihugu bya Scandinavian aho bagira igiti gikura vuba kikaka vuba kandi kiba gifite energy nyinshi iyo niyo objective ya mbere kuko tuba dukorana n'abajyanye n'abakora mu by'amashyamba noneho twarangiza tukavuga ngo kugera tutagize igikorwa ya demand twavugaga uyu munsi yaba yazamutse yiyongereyo nka 30% muri 2024 byaba rero ari ikibazo gikomeye cyane twazagira ubutayu twavuga ngo nibwo tuzashyiramo duki tuvuga ngo dore ikingiye percentage ingana itya izabikoresha gaz ugiye cyo kubishyira ku mugaragaro n'ikigera tuzabivuga mu mibare igaragara percentage ingana gutya ni ikoresha biogaz kuko babonye na yanka kuko babonye niyo midugudu y'icyitegererezo dushyiramo biogaz kimwe mu nkingi zigizera midugudu y'icyitegererezo ni biogaz ako wabwira umuturage wo mu cyaro biogaz nibazo bahuye nabyo bakayikora ubundi zasigaye arizo kumurikira abayobozi mwabasuye guri ubu hari ahantu wambwira uzi bakoresha biogaz mu mirimo yabo yose ku buryo bufatika ndabaha nk'urugero rw'imibare iherutse byerutse gukusanya mu majyepfo bise mukora gisagara ni report batwabonye duhawe n'uturere ubwatwo ndetse na province nuko 72% bya biogaz zirakora wajya kureba na technique irimo aho ngaho hari ikintu kimaze imisikirwa ngo cyitwa gutechnica iyo mibare fiabilité kuyizera bari mu technique yo tubajya kubabaza ngo mutwereke ko mukora neza ya baratugazaga ikibazo mudutabare
turebe ko twakemura ikibazo cya biogas zidakora 72 zarakoraga ariko muri izo 72 zikora neza nizihe rero biogas ikora ni ukuvuga ngo nuyihibye keneye iraza gukora neza so tujyayo tugerageza gukora video conference dushaka ibisubizo ubwo bazabishyira mu bikorwa tuzabishyira mu bikorwa dufatanyije ikibazo gikemuke uretse aho mu majyepfo se mu gihugu biogas zikora mu byukuri mwasanze zingana gute biogas mu gihugu imibare twakoze mu mpera za 2016 zakoraga zari 62 izakoraga ku ijana tatu murani ntabwo zakoraga kubera impamvu nazo muri zingahe zeze zitandukanye icyo gihe byari 1906 uyu munsi dufite 10,200 ajya tugira ubu dufite imiryango mu Rwanda n'uvitari munsi ni 2,400 turebye imibare iheruka ya statistics ebo byari harya abakoresha gaze bageze kuri kangahe mbe Oreste abakoresha gaze mu percentage muri pourcentage ni 0.1 0 n'igice kimwe ku ijana 0 gaze ngi yo bagura ku station iracyari hasi cyane ikibazo kiri muri twamaze kubona mu gukora iyo strategy tujya kuyikora mu gukora ikusanya makuru twakoze twasanze amakuru kubicanwa ntabwo aragera kubo agenewe ntabwo byagutangaza ugiye mu ngo nyinshi zacu twebwe tugura gaze ugasanga gaze ikoreshwa ruko turi mu rugo madam cyangwa nyiri urugo cyangwa umwana wa nyiri urugo ari mu rugo ariko ntibayisigira umukozi kubera iki bavuga ko yayikoresha nabi bavuga ishobora guturika igakora ikagira accident mu rugo ariko ugiye kureba imibare ya accident zabayeho ntabwo ubona ko ari myinshi cyane ariko uretse ibyo by'imyumvire wenda byo bishobora no guhinduka bitewe n'uko abantu babibonye ikijyanye no kugira umuntu abashe gukoresha gaze hari ikiguzi cyayo ariko hari n'icyo bavuze cy'icyo leta ifasha abaturage leta ibafasha iki kugira ngo biborohere hari ibikoresho bisabwa hari iki leta ikora iki aho ngaho kugeza uyu munsi icyo leta yakoze mbere y'uko njya kubyiteganya gukora nuko yakuyeho wa musoro kuri gaze no kubikoresho bijyana nayo gisigaye dukoranye na rura no gushyiraho yashyizwe n'amabwiriza kugira ngo twongere turebe ese ya 18 twavanyeho leta yigomwe koko yavuye kuri cya giciro kiri gutangwa n'umuturage cyangwa kirajya mu mufuka waba bacuruzi ibyo tugira uko tubiganiraho bafite association yabo bahuriramo anda PSF tukaganira ko tubona hangaha igiciro kiri kuzamuka ko ubona kizamuka duha impamvu tukongera tukazikoraho so kubijyanye rero iyo ugiye kureba abantu bashobora gukoresha gaz uyu munsi na abantu nyine bafite uko bameze mu buryo bw'ubukungu ntabwo turagera kuvuga ngo wowe turagushyiraho 20% leta yishyure ntabwo aho ngaho turahagera turagira ngo n'abantu nyine nabo bamenye ko bagomba no kwibeshaho kwigira nabyo ni ngombwa ahubwo babandi batabishoboye nk'ubu ugiye kureba niba ugura umufuka w'amakara ukawutekesha ugiye kugereranya na gaze uzasanga amakara ari gukuba gatatu igiciro cya gaze yavuga gaze nk'igicano nkibanzeho cyane muri rusange ngaruka kuri biogaz ubu muzongera kugira imbaraga zo kubwira abaturage biogaz mufite ihe gahunda kuko nibaza ko rwose nakurikiye raporo y'abasenateur intumwa za rubanda mu byukuri tuvugishije kuri gaze n'umushinga navuga ko utaragenze neza mwakongera mukibabwira none ndagaruka ku kindi hari ikibazo gihari cyane cyane mu migi cyuko buri muntu wese afite toilette iwe mu rugo nibyo bo nibiki byose ubundi abandi bakavuga ko izo toilette zakabaye ziba igisubizo nacyo cyavamo gaz ibyo byo mubitekereza hiki uko tubitekereza yo program yari program yari ifite gitangira n'igirangirira yagize ibibazo byayo icyambere kwasanze rwose ugiye no gushaka igisubizo objectively uvuga utari koreka ndeba byapfiriye ahanini habaye utigisha bihagije wa muntu wubakiwe cyakintu ayo ni amasomo mwamaze kubona iyo ni isomo twabonye kandi miliyoni z'amafaranga y'amanyarwanda n'amadolari zaragiye byaragiyemo ariko ntabwo byapfuye ubusa kuko byanagaragaje ikibazo bwabyibonye ikibazo burya n'igisubizo cyaba kigiye kinyarutse ku cyakabiri nari mbabaje so none ikindi ibyo byose turabitekerezaho nk'ubu uyu munsi hari abantu benshi banyuranye bari gushaka kwinjira mu isoko ya biogaz bazanye tekinoloji ya biogaz igendanwa no kuvuga iri mobile yewe ni nimukana kodeshaga hano ndayimukana
kiramiki kiramo ibisigazwa ibyo nahase yemo tubwira amagambo abaryoshye neza n'usukoma n'imishingira ryoshye ryo icyo dutegereje no kubibona nyine ngira ngo arabiye yitabiriye conference yerutse kubeje bunda wa mbere no kwa kabiri byarebaga bijyanye n'ibicano iyo biogaz barayimuritse iyo digester murashaka kuyikwirakwiza none se izi gaze twifitiye mu ngo nakubwiraga za matoilete zo bita izo ngizo nazo buriya bijyana na politike y'imyubakire nanone ni wubaka ya toilete yawe ukayobora hamwe na dushe ntabwo azavumbiye ugaze kuko icyo gihe isabune iragenda ikica bwa busimba bwa kabaye bukora gaze niyo mpamvu tuvuga ngo mu migi hahandi twubaka kwa kundi nidukoreshe gaze cyangwa niba ushobora gukoresha biogaz ukoresha ya biogaz izakoresha ibisigazwa by'ibiryo mu rugo bakwigisha uko ubikoresha ushyiremo buri gitondo ushobore mu migi mu by'ukuri turashaka abantu bakoresha gaz Dr. Claudette turagana ku musozo twarebye ikibazo cy'ibicanwa mu Rwanda twifashe ingero z'ibibera hirya no hino hari ibyo tubona bitera imbere mu Rwanda hari ufatanye hagati ya leta imiryango itari leta ndetse nabikorera ese uretse leta yo ubona iyo miryango itari ya leta yo uruhare rwayo rukwiye kuburuhe abaturage bo bakora bate kugira ngo uko iriterambere rye riramba nabo ribaturutse mu bwabo urakoze ngira ngo iyi miryango itari ya leta kenshi ikunda gukorana n'abaturage koko babiriranwa baba babegereye cyane kandi icyagaragaye nuko imishinga myinshi yaba ari ya leta cyangwa se ari yabandi bantu akenshi yicwa nuko abaturage baba batayigizemo uruhare baba batayigize yabo baba badafite ubushobozi bwo kuyigumana mu gihe wa muntu wari wazanye wa mushinga yagiye yasubiyeyo tugashyiraho biogaz mu mwaka umwe bigakora kuko proje igihari ariko mu mwaka wa kabiri cyangwa wa gatatu twasubireyo tukabibura kubera yuko akabikora kubera ya mihigo y'inzego z'ibanze bakaza babikubita bagira ngo birangirize umuhango bazabona ibyo bamurika ibintu ukazabishaka ukabibura ya hanyuma aho ngaho rero niho ngira ngo uruhare rw'imiryango itari ya leta rwagaragarira mu kwigisha abaturage mu kubaka ubushobozi bw'abaturage kuko akenshi twebwe nk'imiryango itari ya leta hari n'igihe tuba tugiye muri community runaka kumara y'imyaka 10 cyangwa 5 cyangwa 15 tukagenda ariko iyo uri mukorana n'iri ya community n'abari abaturage utegura gute uburyo igikorwa uri mukora kizaramba cyangwa se kizagumaho n'igihe uzaba wagiye icyo rero ni kimwe iyo miryango ikwiriye kwitaho no muri iyi muri urwego turimo tuvuga rwo kubungabunga cyangwa se rwo kunoza neza iby'ibicanwa mu gihugu kwigisha abaturage no kugira mu ruhare rwabo guhindura imyumvire ibyo ni ibintu ubundi miryango itari ya leta ishoboye ifite muri expertise zabo ndashaka kuvuga icyo kintu kubera yuko uyu munsi dufite abantu barimo bacana amakara abantu barimo bacana inkwi atari uko batanafite ubushobozi bwo kuba bakoresha gaz cyangwa se biogaz ariko ari ikibazo cy'imyumvire iyo uganiriye nabo ukabigisha aho hantu barahava kandi noneho iyo bimutse bakajya kuri kuyindi tekinoloji bashyizemo uruhare bagize yabo ufite icyizere yuko ibyo bintu bizaguma. Murakoze Anatoli nawe turabona gushimira cyane umwanya waduhaye mu sinibuka niba ari 2009 cyangwa 2010 leta y'u Rwanda yavanyeho nyakatsi zirenga 100,000 mu mwaka umwe ubona koko hakwiye kujyaho uburyo navuga budasanzwe mbese ubwihutirwe ku buryo ikibazo cy'ibicanwa nacyo gihabwa umwihariko mu bibazo igihugu gifite anshimye cyane rege yavuga ko yamuritse noneho biogaz ibasha gukora ku buryo nta kwicuza ko noneho akayabuka amafaranga yagiyemo bizapfubusa rero nkumva nkuko nyakatsi koko yacitse tukabibona abantu bakaba bafite mitiwere abantu bakazambara n'inkweto bakazambara ubu ibintu byose bishingiye ku turere ese ni gute ingingo y'imari ku rwego rw'akarere ingengo y'imari sorry noneho ivuga ngo uyu mwaka dore umubare w'abantu dufite duhereye kuri bari abakecuru uzi ko buri bari abakecuru badafite n'umwana incike wibaza ngo barya gute noneho uturere tugahera kuri abo tukamenya imibare tubavuga ngo noneho ngo uyu mwaka ku rwego rw'akarere twari turi kuri 83 y'abakoresha inka twageze umwaka utamu gutaha twari tugeze kuri 70 undi kuri cyo twageze kuri 60 ibyo ngibyo bikanyuzwa muri jafu bikaganirwaho bakamurika ingengo y'imari ndakubwiza ukuri yuko mu myaka nk'iyo ngiyo bavuze yanakemuka mbere y'uko iyo myaka igera ingengo y'imari ikabishyiramo
hanyuma bakabimurikira bafatanya bikorwa bose bakabwira action aid ufite iki bakabwira abanga mwe mufite iki hanyuma buri mwaka tukagenda twevariwa tweva tukanasura nabo twagize anatore dusoza mu minota byose byaranye Oreste mu masegonda 30 iyi intego mwihaye yo kugabanya kimwe cy'akabiri cy'abakoresha ibikomoka kubite ntimwayigezeho mu myaka 7 yabanje ubu mwongeye kubigarura muri gahunda ndavuga muri gahunda za guverinoma ubu mwatanga kizere kiko iyi intego izageraho mu masegonda 30 niki musaba abo mugisaba mu byukuri ikibazo nyine cyaragaragaye mu bihe byashize kandi twamaze kukibona impamvu twahetse dushyiraho strategi zatuyobora muri iki gihe cyose kugira ngo tuzabigereho kandi tukavuga ngo tuzakoresha uburyo bunyuranye bwose bushoboka mu mijyi bakoreshe gaze mu cyaro bakoreshe pellets abandi bakoreshe biogaze abatabishoboye bakoreshe rondereza zirondereza inkwi n'amakara ariko mu byukuri ntabwo amakara tukiyashaka mu mijyi wa Kigali murakoze cyane reka mbashimire ikiganiro imboni umusesenguzi kibanze cyane cyane ku kibazo kibicanwa mu Rwanda tureba uyu munsi ariko no muhe bizaza tureba buryo kino kibazo kibicanwa kitakangiza ibyukikije kandi ibidukikije byangiritse ni imibereho y'ibinyejana bizaza cyangwa yabazadukomoka biba byangiritse tubumvise rero ingamba zitandukanye n'ibitekerezo bigiye bihurizwa hamwe reka twizere ko hazavamo umuti ufatika wo kwasubiza iki kibazo nshimira abatumirwa banjye mwakoze cyane mwakoze n'abandi barinde bye bye